Tungana twese twateraniye hamwe twabukereye twarimbye munsi mukuru ibyishimo ni byinshi ku mityango n'inshuti mega biza wowe n'ishema ryinshi tugaragiye aba bombi bemeye guhuza imiryango ibiri kabombi bahuje byose rwose kandi banavanze byose mega biza wowe mana w'umugisha aba bombi Biyemeje kubukeye Imana ngwino utahe Ibi birori nkuko watashe Itikana Manu zabaye kurabana Urahuru Ujirinwa Uzawa urubyaro rukubaha Mazubari ngubuchetne Matuza mwijuru rito Serana kwa basa kanye ubibari temahana Ubibari temahana Akanya muneza from Monday to Sunday Kandu bali na maji everyday Mana, bahuru kundu binangaru jero Yewe, manade, zekomba, jomateko, zeka Kadusenge tuvugana imana abana natwe mu birori twakomezanye nawe kuvejo tuze kubisoza hamwe turi kumwe mana ugira neza nawanye nawe ibirori byabaye ikana y'Igaliraya uyu munsi byabereye mu rugo kwa Gasinzira mu nzu yo kwa Mushapa reka mana ibyishimo byabibayemo bibe uyu munsi kandi bisage bigere ku bantu bose musaza yaravuze ngo imfuringana na se
ariko baza kutwima ijambo baza kutwima ububasha n'ubushobozi bwo kwakira abantu baje mu rugo mu gihe umubyeyi gasinzira ataratanga gihari bari murakabyara kabyare tuguhaye niyo kukwakira hano muri iyo birori ndagira ngo wigire hafi duhobera n'iburyo twari dukumburanye igihe kibaye kirekire tutabonana ariko uyu munsi Imana yemeye ko duhura tukaganira muraho mwakabyara muraho yagize urugendo rwiza baje natwe tuvuze tuhaye Imana kugira ngo idufashe kugira ngo tugere aha ngaha yego twagize urugendo rwiza koko biragaragara biragaragara kandi ndatekereza koko nejo kavura karaguri wanyu kagabanyije n'umukungugu wabubereyeho gato birori iyo kumva twumva abana baratubwiye bati hano hari abantu baje hano muri bino birori ariko ntitwabamenye hanyuma nabo kwa ntwari hanyuma noneho tubwiye umuntu mukuru aratubwira ati abantu baje nabo kwa ntwari naba shyitsi beza kandi dusanzwe tubana mu birori ubu rero natwe nyine turebye dusanga n'abana ba ntwari kandi abana ba ntwari rero iyo bageze muri uru rugo baridagadura iyo bageze muri uru rugo bagubwa neza iyo bageze muri uru rugo barakirwa bakakirwa neza naje muri uyu muryango naje muri ibi birori wantumiyemo hamwe n'abavandimwe banjye hamwe n'inshuti zanjye kuko nta birori biba mu muryango wawe umuryango wa ntwari utabirimo none nagira ngo ubutumwa nahawe na ntwari mukuru kugira ngo ibirori byanyu bibe byiza mbukugezeho nuko gasinzira muvandimwe rero nkuko nariho mu mwanya mfashe ijambo nagira ngo mbonereho n'akanya nshime uyu muryango ngushimire wowe ubwawe uburyo mwatwakiriye icyicaro cyiza mwaduhaye mpereho mfata ijambo koko ntanga ubutumwa ntwari mukuru yampaye iyo umuntu aje muri uru rugo iyo umuntu aje muri uyu muryango icyo azanye cyose kiba ari icy'urukundo kiba ari icyo gufatiraho ijambo aba ari amaturo ari ibyo gufatiraho ijambo mu muryango mwiza nk'uyu nguyu ugomba kugera aho uhera kugira ngo utange ubutumwa wahawe na ntwari mu kubana nk'uko imiryango isanzwe ikundirana ko uwo muco ugikomeza ko mu muryango wa ntwari ufitemo umuhungu Ndikumana Robert ugeze igihe cyo gushaka uwo muhungu uwo musore nk'uko n'abakuru be nk'uko natwe twese twagiye dushaka kwa Gasinzira nawe ntiyagiye iruhande rwa imiryango ni myinshi ariko umuryango mukuru umuryango ukunzwe kwa ntwari umuryango twisangamo umuryango dushakamo abageni ni umuryango kwa Gasinzira nawe rero
yatugejejeho ko hari umukobwa yabengutse muri uyu muryango umukobwa wawe asinzira umukobwa mwiza umukobwa ufite uburere bwiza umukobwa ufite igikundiro kiyobe mire iki rero urugendo rwacu rero nta kindi kitugenza twaje gusaba umugeni bitte twaje gusaba umugeni umugeni witwa kiyobe mire none rero umumpe kuko mwambaye n'abandi nzamurira nkuko nareze n'abandi tinene rero nicyo nicyo kingenza naba bantu bose turi kumwe nta kindi cyatuzanye twaje gusaba rero niba waje gusaba mire wenyine ndaza yenda ndaza kugira icyo mbaza abandi arahari kiyo barahari mire mwamikazi arahari kandi rero urumva ko twakwishimiye rwose yee nkwemereye gusa ko hari Albert Ndikumana unyemerere musabire kiyobe mire mwamikazi basi wabo twumve niba ahari wemera kumutanga yarakoze umubyeyi kuduha ijambo nkuko bamaze kubivuga bavuze yuko atari iby'uyu munsi bavuze kuko imiryango isanganywe isanzwe ishingirana ihana inka uyu munsi rero ntabwo ari wo munsi twatandukanye iyo miryango kuko rero ba data babikoze na basogokuru babikoze natwe twemeye gutanga meri murakoze urakoze cyane urakoze sinakubwiye kuko hano hantu rero hari ijambo washyize ijambo mbere y'ukuza bavuze kuko mera hari kandi nanone bemeye no kumutanga baramuguhana asigaye menya kuko meri umuhanga urakoze cyane mumera bashya babiki ngize ngo none ni hukize maze urakoze cyane kuba umunyemereye umugeni urakoze cyane ariko nkira aha ngaha imbere y'umuryango nagira ngo nkuko muco ubidusaba unyemerere ugoshe koshe uyu muryango ndabizi yuko ari abatunzi kandi umuco wubahiriza ukumeze kandi neza ngira ngo rero uyu munsi uko byagiye bigenda kuri bakuru bakiyobe twaraje twemerera umugeni arangiza ukadukosha ukagukwera kandi bihagije kandi bishimishije kwajero twakwiteguye ndagukoshe no mu birango ndakureka none mukobwa mwiza ngwino twunge ndetse twagura imiryango cyuzuzo cy'ubuzima bwanjye ntwari rero karame uravuze ati ngaho ni ngukoshe kandi uretse ryaze abariya amazina hari atatu hariho n'ayandi nyine menshi ariko aganisha ku mwanya tugezeho ariko rero ngaho mbwira uko waje nimba ubwira uko nshaka njyewe sinzi ko ariko reka nkubwire uko ngosha kubwira uko ngosha zani nka 20 mumera bashari
urabizi rero cuti y'umuryango wacu gasinzira yego imiryango reka mpaguruke imiryango yacu uziko turabatuzi yego cyane tuzi neza ko muri abatuzi ndetse bacyane nagira ngo ntwari no nagira ngo rero uko tureba hangaha wacu tugenda koko turushanwa mu gutunga bite mukuru wanjye kwicaranya ahangaha arambwiye ati ndasinzira ndamuzi ndasinzira inshuti yacu uva mu muryango inshuti yacu ansaba yuko yagusubiza reka mugwe murakoze cyane murakoze asinzira burya ntwari baraziranye ariko kandi iyo bahuye batya mu biganiro ihaburamwe amagambo nyine yo gutebya niba ariko nabyita ariko ndagira ngo asinzira jambo rya mbere uzi ko icyabanje hagati y'imiryango yacu twembi ko ari urukundo imiryango yacu yombi urwo rukundo rero nirwo rukuru kugira ngo uvuge ngo tugukwere nka 20 n'iki gihe ndagira ngo nawe nuwazi gusaba ntiwazibona kandi ntunze nawe utunze ariko singa y'umutungo wawe kandi abwo twaje kugura kiyobe ahubwo ni rwa rukundo nubundi dukomeza gusaba umubyeyi muri ababyeyi bacu ariko twazanye inka zikwiye kiyobe kandi umunani ukwiye twazanye inka umunani zisanga gaju yaje mbere ubwo n'ingicenda nizo twagenda umwana wacu Albert kugira ngo tumwubake murakoze twabashe kugura mwamikazi nibyo byo koko ntimwabasha kugura mwamikazi kuko bwanjye ariko munani bwo kwa ntwari niyazanye nka 5 ndamwemera yazanye inka 4 kamwe yazanye 9 nazo nkazemera ubwo rero izo nka zanyu niba ari wo munani wanyu mwageneye mu mpungu wanyu nanjye ndasemeye ari ikini umunsi n'uyu Viasi imbere y'Imana n'abantu umwambi kimita nuko njyambirota uwo munsi andi majwi azatuza iryanjye niryo rizasigara nijye uzavuga ijambo nyamukuru by'uwo nihebeye iyo konjambirota mbabarira umunsi nuzura abarijye uzarira mbambike impeta y'uko ngukunda
Sawa we bagushagaye bagusezera barikorera baturaki usanze ukunda uwo wihebeye batecyo ngaho kinda zishime inzozi zabo zibayimamo muri bakebeza murakabwira nk'ubwoya bw'inka murakabyiruka mu gatsi bwa nkazomwo nshuti bakunze ibi biganiro bya Royal TV tugeze muri cya kiganiro cyacu cy'ubukwe nk'uko mugikunda muri benshi kuri uyu munsi tugiye kurebera hamwe ubukwe bwa Albert twageze kuri Zion Temple aho tugiye kureba uko basezerana imbere y'Imana Umufasha mwiza umuhabwa n'Imana ibyo n'ukuri naguhawe n'Imana umunsi wande ebaga mu maso ukanyemerera ko tubana ukagira urukundo love is a little pondre bena mutuellement au devoir du foyer aho ngaho muzuzuza inshingano z'urugo mwese mes frères et mes sœurs bene tata bashiki banje nous pouvons dire beaucoup de choses concernant le mariage dusha kuvuga byinshi kurusha ko mais pour votre occasion ariko kubera mwebwe munsi wanyu voilà les quelques conseils que nous avons prévus izo n'ubukuru twa twabateguriye Dieu vous aide Imani batabare que Simon Adam et Albert hanyuma Simon na Adam zina Albert comprenne que à partir d'aujourd'hui ils ont la chance d'avoir quelque chose de valeur à côté c'est la femme basoma n'ukivuga ko bafite cyagaciro ari we mugore w'Imana yabahaye c'est Dieu qui vous donne Imani ibuhaye que gloria Nicole et Marie kandi Nicole gloria na Marie comprenne aussi que nama musoma n'ukirwe neza ko et doivent se soumettre mugomba guca bugufi afin que le couple puisse avancer kugira ngo urugo rwanyu rutere imbere et Dieu vous bénisse Imani ibahe umugisha Amen. Nous espérons
inyigisho nyinshi umukozi w'Imana yahaye Albert hamwe na Mary nabo badutangarije uko biyumvise nyuma y'uko bamaze kuba umugore n'umugabo imbere y'Imana aha turi naho bateganyije gufata amafoto y'urwibutso azahora bibutsa uyu munsi w'amateka mu buzima bwabo turi buze kwegera zimwe mu nshuti zabo zabatahiye ubukwe batubwira uko bari kwiyumva hamwe na Albert na Mary nabo baraza kutubwira inzira y'urukundo rwabo banyuzemo ibagejeje kuri uyu munsi ntimujye kure mukomeze mwirebere ubu bukwe bwiza cyane uri mu dushya twinshi Ndishimye cyane twi mu rusengero twishimye tugiye gukomeza ibirori byacu tugabyina dutambe imbere y'inshuti n'abavandimwe n'imiryango yacu yose Uje tari kirekire cyane cy'imyaka ya hafi ngo namukuse amaso ndamwegera tukaganira sangwe yatagiye ni musangwe ariko nyuma y'ukuri nibaza ko nibyo Imana yari yateguye kuko numvaga ibyo nifuza byose ku mudamu nabibonaga byose mwiza w'indangaga gakiri mu Kinyarwanda twahuye mu bintu by'amasezerano bisanzwe ariko nari nsanzwe mubonaga kera ko noneho nibwo nabasha kumubwira twaganira yatangira aho ngaho byakurikiyeho ni byinshi cyane uzabona
kumeze nkanje arakubuye ariko na nkanje grandeza Buravye Ivan cyangwa se Ivan Buravan ni shimiye kuba ndi mu bukwe bwa Albert hanyuma ni jye n'inshuti yanjye cyane dukorana mu buzima bwa buri munsi n'inshuti yanjye kwa rero ndishimiye kuba ndi mu bukwe bwe ndamwifuriza urugo ruhire ndishimiye kubona ava mu busore aba umugabo ariko twere ku rugero rwiza Imana ishimwe cyane yes banyita Tumusime Juliet namwambariye Albert Doctor ikintu Doctor namubwira cyangwa namwifuriza kuri uyu munsi namwifuriza ko we n'umufasha we ururabyo rwe rw'uyu munsi batangiye page nshyashya y'ubuzima bwabo nabifuriza kuzanezerwa kuzishima kuzabyara kobwa na hungu Albert n'umuntu ukunda Imana kandi n'umuntu uri sociable ahantu hose so namubwira ngo azanezerwe ibihe byose Hello, yeah, amazina nitwa Ronnie El Maestro. I love him. Alright, yeah, amazina nitwa Ronnie El Maestro. Albert, ndikuma na nishuti yanje chane. Buri ya tuwa menyanyi imiakangi tatu, ishize. Tuwa menyanyi ya kundiri mbonje ndo mnya makuru anzanyi ndiri mbo, you know. So that is when we came to be friends. Numwana mwiza numwana usabana akunda abantu so mubukwe bwe uyu munsi namambariye yeah kuva actually kuva muri introduction even today in the wedding it's amazing and icyo namwifuriza urugo rwe n'umugore we madam Kiyobe nuko babyara sha hungu nakobwa twana twiza twana dufite ubwenge ngaroni twana twiza nka njewe mbega bazagira ubwenge nga njewe tonto yeah Albert and Kiyobe wish you the best of your marriage Rakoze amazina ni Jojo nanjye nkaba naje mu bukwe bwa Albert na Kiyobe ya Albert namumenye kubera Kiyobe Kiyobe ni umushuti wanjye twiganye kuva primaire turakurana ya hanyuma rero ntabwo njye nagize amahirwe yo kuba najya muri dote yiwe ariko nabashe kwifatanya nawe yaje yiwe nanjye birashimishije ubukwe nyine burashimishije cyane nanjye ndabifuriza urugo rwiza ariko njyewe narakubereye muri dote byari byiza bless nakupenda nakupenda kuliko siku zote ye uko wangu wa milele Nje tubaye kaze muri iki kiganiro cyacu cy'ubukwe mu gukurikirana tubibutse ko tukurebera hamwe ubukwe bwa Dr. Albert hamwe na Marie n'ubukwe bwiza cyane nkuko mwagiye mubibona twakurikiranye uko byagiye bitangira turaza no kubagezaho uko birukomeze kugenda kugeza ku iherezo ryabyo twahereye mu rusengero aho babanje kubasezeranya imbere y'Imana tujyaho gufatira amafoto y'urwibutso ari naho twabashije kuganira n'inshuti n'abavandimwe ndetse n'abagenzi ubwabo batubwira uko bari kwiyumva Muri aka kanya rero tugeze muri salle na ahantu hasa neza cyane hateguye neza cyane nkuko mubuze kubyibonera Albert na Marie bigaragara ko ari ibintu biteguye igihe kitari gitoya ariko muri ubu bukwe batubwiye ko ari mu dushya twinshi cyane ntimujye kure rero muri kubana nanjye Sauda gwiza nk'ibisanzwe igirwa ku bantu bose imisi yose amora hafi
mbonye naramutabazaya yaravuze uca mu mazi ndi kumwe nawe yaravuze nunyura mu migezi niza gutembana yaravuze nuce mu muriro ndi kumwe nawe ibihe byose Bazaar